Nanu ye sa ta jagaja, anu o se a jagaja yo, akaji jo rabajiji ngaya. Twasanze muri no mudugudu wacu igifaransa igikeya niyo mpamvu tugiye kwiga gukonjiga verbe vivre am ninde wa yo icyana bimeze bite se mbega icyana iki cyana kiri wanda gaswe yeje mbega icyana kirabyibushye we chaka bisimani bo iki cyana Mujagaiki, Jamakina, Jaribu Magana, Babara Chan, when the corner, whom will Chakaiki Jamakina? One will never come into the channel, who never in the kiss and get about in the dish. To get there, I am going to go to the house. Nurabura bibona ko rusa n'udegede ku nkurunu hanu bintu urukure kuna abantu biyanzaga binora ha wa mugabo wakwitonde iminota na kurinda geza yo mana irangaza uzare byo ruri Michael J White uri boy ka urinde urinde ubuntu byeno ajya ngo rero yarurya gibikino umuntu atamenya kuri nuncha ka ikinje njamaga kina njamaga kina njamaga kina wanyitonde ha takurinda geza bintu rukureba rero kabana rugunye fatejwa nga wari kintu banga naco cyana kintu banga nawe Oh.